yahariwe abakunzi cyangwa se abafana b'umukinnyi Karundura, umukinnyi Killaman, Killaman, Killaman. Benshi muri My Heart Series twita Yannick, ariko kubera iminsi, ibintu akomeje kugenda dukorera, tukaba twaramwise Daddy, Daddy wacu, Daddy w'Abanyarwanda, Daddy w'abakunzi ba filime nyarwanda. Mu gihe benshi bakibaza filime irenze mu mujyi, umukinnyi urenze mu mujyi, filime irebwa cyane kenshi n'abantu benshi mu mujyi ngo ni iyihe? Abakunzi ba Killaman, abakunzi ba Yannick, abakunzi ba Daddy w'abakunzi ba filime nyarwanda, tuzi igisubizo, tuzi filime irenze mu mujyi, tuzi umukinnyi urenze mu mujyi, tuzi abakinnyi barenze mu mujyi. Abandi mubareke bagumye hehe, bagume mu mandazi. Uyu munsi rero twifuje kugaruka kuri filime ikomeje kuvugisha benshi kubera scène imwe ivamo indi ijyamo, imwe ivamo indi ijyamo, scène zose zikinanywe ubuhanga. Gusa uyu munsi nk'abakunzi ba Killaman, abakunzi ba My Heart Series, twifuje ko mujya muri comment mukagaruka by'umwihariko kuri izi scène ziheruka kuri iyi filime yacu dukunda cyane, My Heart Series. Hari scène ya mbere nshaka ko mujya muri comment mukagarukaho, scène ya Nana ndetse na Yannick. Nana wacu arifashe, asabye ko murumuna we, harya ni murumuna we ra? Murajya muri comment mutubwire, ari Nana na Nyambo umukuru ninde muri ino filime? Mujye muri comment mutubwire. Nana arifashe abwira Nyambo ati: "Jya hanze." Abwiye Nsabe ati: "Jya hanze, njyewe nshaka gusigarana na Yannick tukagira ibintu twivuganiraho." Wa mukobwa wacu Nyambo rero ati: "Ehe," ati: "Nta muntu burya wakwizera ku mugabo wawe da, reka reka." Nana wacu n'umutima ukomeye, amarira aratangiye araguye, ati: "Yannick, burya ndashaka kugusaba imbabazi, urazimpa?" Ati: "Rwose ibintu byarazambye, nkeneye imbabazi zawe. Wowe iyo uza kuba uri Yannick wari gukora iki muri kariya kanya? Imbabazi wazimuha? Ntiwazimuha? Kubera iki wazimuha? Ni iyihe mpamvu utazimuha?" Ariko Daddy wacu utajya udutenguha ati: "Mukobwa mwiza, rwose icara hariya, icara hariya, imbabazi rwose njye narazibahaye kera. N'ubundi kari agapango kanjye kuza nigize umukene kugira ndebe umukunzi wa nyawe, kandi naramubonye." Ati: "Imbabazi rwose si icyo nsaba, imbabazi naziguhaye kera." Umukobwa wacu si uguserebura inkuru, aba ayishyiye umukunzi we Bobo, barayiserebura koko, barayiserebura hahandi rwose ibintu bise bihindura isura. Bobo na Nana twari tuzi ko rutagica cyangwa hatagica uwambaye, si uguhoberana ye aha. Ati: "Wari uzi ko buriya Yannick yampaye imbabazi?" Ati: "Ntibishoboka, wazimusabye ute?" Ibaze nawe rwose, uyu munsi ibyishimo biri mu muryango wo kwa Nyambo, umuryango wagize amahirwe cyane muri iyi filime. Muribuka uburyo Nyambo na Yannick bahuye, Nyambo arimo ayobagurika agiye kugura irindazi, none kuri ubu baramuha ibihumbi bigera kuri 300 ngo nayafate asohoke ageze za Convention Center. Bamwe muri twe. Turebe iyi filime tutari twanajya. Ati: "Fata 300,000 usohoke ugende urebe umujyi." Ati: "N'ubundi twakoze filime ya mbere mu mujyi, turi abakinnyi ba mbere mu mujyi, fata inote ugende usohoke." Ati n'ubundi umusaza Bijiyobija aramuremeye, bamwirukana mu nzu, mukubita ibandari ry'amafaranga, mugurira inzu, umusaza mukubita inzu irimo amashanyarazi no gucana amatara atabizi, mukubise inzu irimo ibirahure, umusaza asigaye ari pare muri karitsiye. Ushatse gukora ubukwe niwe musaza mukuru baba bashaka w'umuryango. Ati: "Mukunzi wanjye, gute nagukubita inote?" Ntiwumve amahirwe uburyo aza, wumve uburyo umuryango wo kwa Nyambo, Nyambo aravuwe, ari mu mafaranga araryoshye, kubw'amahirwe Bobo nawe aba yirobeye agafi kari mu nyanja yo mu rugo kwa Nyambo. Ubu Nana nawe harabura gato ibyishimo bikaba ibyishimo. Uzaba umeze ute umunsi tuzagira gutya tukabona umunsi w'ubukwe bwa Nyambo na Yannick urageze? Cyangwa se tukagira gutya tukabona igikwe cya Bobo na Nana kirabaye. Uwo munsi uzaba umeze ute kuri wowe? Uwo munsi uwutegereje ute? Ese ubona imbabazi Yannick yahaye Nana ziri buze kuryoshya ino filime ku kigero kingana iki? Jya muri comment utubwire. Mwibutse kandi ko ukwiye gukora subscribe kuri iyi chaîne, tugiye kujya tuza nyuma yo kureba buri gafilime tukaza tukagira icyo twivuganira nk'abafana, nk'abakunzi ba Killaman, nk'abakunzi ba Daddy, iyi Daddy w'abakunzi ba filime nyarwanda. Ibuka gukora subscribe kuri iyi channel, wa munyarwanda we, nimba uri umukunzi wa Killaman. Ibuka gukora subscribe, ubundi ujye muri comment utubwire ati: "Izi mbabazi Yannick ahaye Nyambo, njye ndi kubona iminsi iri imbere turaza kuba dufite filime ya mbere mu mujyi, umukinnyi wa mbere mu mujyi, ibintu byose byose biraza kuba ari sawa sawa." Ibaza rino fungu ry'aya mafaranga bahaye Bijiyobija bayagukubise, wakifata ute?